Ndagushimiye inshuti mukunzi wewe wamaze gukora subscribe kuri channel yacu Inkuru Ishimije TV, kandi nawe utarakora subscribe ndakurarikira gukora subscribe no munsi kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe akamaro k'ikimera kitwa ikinetenete ku buzima bwacu. Ikinetenete ni ingirakamaro ku buzima bwacu kuko gifasha mu igogora igihe ryatinze kurangira kandi kikoroshya mu nda. Gifasha abantu bazahajwe n'umunaniro w'ubwonko bakabura ibitotsi. Cyoroshya kwikanya kw'imitsi y'ubwonko umuntu akagubwa neza mu mutwe. Gifasha ku ndwara z'ubuhumekero no ku bantu barwaye za rubagimpande. Dore uko wagikoresha kugira ngo gifashe ubuzima bwawe. Fata garama 50 z'udutwetwe tw'ikinetenete uzishyire muri litiro y'amazi ashyushye maze ujye unywa ibirahure 3 ku munsi. Ku bantu barwaye rubagimpande ushobora gutsirima ayo mazi ku mubiri wawe maze iyo ndwara yawe ya rubagimpande ikoroha. Niba ukunze iyi nkuru kora share kugira ngo uyisangize n'inshuti zawe maze nazo zibashe kumenya akamaro k'ikinetenete.